Amahoro y'Imana kuri mwese mudukurikiranye hano kuri channel ya YouTube ya Igicumbi News. Twizera ko mukomeza kugenda mugira ibihe byiza ndetse n'umugisha uturuka ku Uwiteka. Twizera ko ukomeza kugenda ubageraho neza cyane, nta kibazo na gito kibayeho. Ubwo abantu mwese muvuye mu minsi mikuru, by'umwihariko mu munsi mukuru wa Noheli, twizera ko mukomeza kugenda mugubwa neza cyane, dore ko ababashe kuba babona akanyama mwagiye mugafata neza, ndetse n'uwabonye uko yinywera amata. Twizera ko nawe ibintu byagiye bimera neza cyane, akaba ari gutyo gahunda zimeze muri rusange. Rero ubwo twizera ko mukomeza kugenda mugubwa neza cyane. Abatarabashije kuba babona uko bizihiza iminsi mikuru ya Noheli, ubwo twizera ko ubunane nibwo butahiwe, bazaba nabo bakomeza kugenda bakonsura bakareba icyabuze, noneho bagakonsura neza, bakinjana bo mu minsi mikuru y'ubunani ibameze neza cyane, nta kibazo na gito kibaye. Hagati aho ngo nitwa Emmanuel Niyizera Mustafa, nkaba ninjanga mu kiganiro igicumbi cy'amakuru, akagicumbi n'ibyasohotse mu itangazamakuru bigiye bitandukanye, dore ko weekends tuyivuyemo yarimo n'iminsi mikuru ya Noheli. Kuri ubu ngubu rero ariko hari amakuru ari kugenda avugwa hirya no hino, natwe tubazaniye nyine avuga muri iyi weekends, kugira ngo tugende tuyagarukaho. Tuza kugaruka mu karere ka Ruhango, niyo nkuru iri kugenda ivugwa cyane, nuko umugore yagize gutya amenagura ibirahure by'inzu yakiniyemo ikijyabarezi, ni nyuma yuko kimuriye akayabo. Rero turabyinjiramo mu buryo burambuye. Hanyuma kandi mu karere ka Kayonza, nuko abaturage bagera kuri 55 badakozwe ibyo kwikingiza ndetse no kwambara agapfukamunwa, bakaba bafashwe rero bari mu rugo rumwe bari gusenga. Ese basengaga ryari? Turabyinjiramo mu buryo burambuye. Hanyuma kandi ikindi utabura kumenya nuko Papa Francis ashobora kuba yasura igihugu cyacu cy'u Rwanda, turaza kugenda nabyo tubigarukaho. Yewe n'andi makuru ari kugenda avugwa hirya no hino, turagenda tuyarambura, nka ya nkuru yavugwaga mu karere ka Karongi ya wa mwarimukazi wahisemo gusezera akazi aho kwikingiza coronavirus, yagize cyamuvugaho. Ibi nabyo turaza kugenda tubyinjiramo mu buryo burambuye. Ari nako nkwibutsa ko kuri Facebook amakuru ari gutambuka neza cyane 5 kwa 5 ni Igicumbi News @cha_rwa ni kuri Facebook, Mustafa Emmanuel Niyizera ndetse n'imbuga za Bizimana Desire. Amakuru ari kugenda atambuka hose, nta kibazo na gito kibayeho muri rusange. Nako duhita tuyahera i Vatican kwa Papa, ariko tukabifatanya na hano i Kigali mu Rwanda. Nuko amakuru avuga ko rero Papa Francis ashobora kuba yasura igihugu cyacu cy'u Rwanda, nkuko Anthony Kambanda akaba ari Cardinal yagendaga abitangaza. Rero ko bamaze kwabasaba umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi, akaba ari Papa Francis ko yasura igihugu cyacu cy'u Rwanda, ngo ndetse hari n'icyizere cyinshi kuko bishoboka ko uyu mupapa ashobora kuba yasura igihugu cy'u Rwanda. Muri rusange akaba ari ku gahunda zimeze. Nyuma kandi uretse Papa Francis ushobora kuba wasura igihugu cyacu cy'u Rwanda, aramutse asuye u Rwanda yaba ari umupapa wa kabiri, nyuma yuko uheruka ni Papa Yohani Paul wa kabiri, wageze mu gihugu cy'u Rwanda tariki ya 7 Nzeri 1990. akaba ari we rero wari warasuye igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ubwo ngubwo Papa Francis aramutse aje yaba ari umupapa wa kabiri muri rusange. Mu gihe kandi uyu Cardinal Antoine Kambana mu kiganiro agiranye na Arabia akaba yavuze ko Papa rero ashobora kuba yaza mu gihugu cy'u Rwanda, kuko bamaze gutanga ubusabe ko Papa Francis yasura igihugu cy'u Rwanda. Muri rusange akaba ari ko gahunda zimeze. Rero ubwo natwe turategereje kugira ngo turebe Papa Francis ko yaramuka aze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Muri rusange akaba ari gutyo gahunda zimeze. Rero ubwo ngubwo nibyo ngibyo nagenda mvuga muri rusange, akaba ari ko gahunda zimeze. Ubwo natwe turabyishimiye, reka dutegereze turebe ese bizaba bigenda bite muri rusange. Natwe tukibonera Papa Francis yageze mu rugo imisozi igihumbi. Ubwo no gutegereza kabisa tukaza kuba tubinabisengera, tunabisengere
hanyuma papa aze hano iwacu mu Rwanda. Reka tubisengere natwe, ni ukuri kw'Imana. Byaba ari byiza cyane pe, byaba ari byiza muri rusange kabisa, byaba ari byiza cyane kabisa. Akaba ari ko gahunda zimeze rero muri rusange, akaba ari amakuru twagendaga natwe tugenda dukurura kugira ngo tuyabagezeho ahangaha, nta kibazo na gito. Akaba ari gutyo bimeze. Hanyuma reka duhite dukubitira mu karere ka Karongi, turebe Karongi nyuma y'uko mwarimu kazavuze ko amaze gusezera ku kazi ke bitewe n'uko ngo adashaka kwikingiza coronavirus. Ese gahunda zimeze zite? Nuko meya w'akarere ka Karongi akaba yagize icyo abivugaho muri rusange. Reka dukonsorore naho turebe mu buryo burambuye se bimeze bite, aho mu bukangurambaga bw'icyumweru cyose bwagendaga bugaragara mu karere ka Karongi bakangura abaturage kwikingiza COVID-19. Meya rero akaba ari Mukarutesi Vestina, akaba yitabiriye uriya muhango, nawe akaba yari awurimo. Muri rusange uyu muyobozi rero yasabye abaturage bose ko bagira gutya bakubahiriza amabwiriza rero yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, by'umwihariko bijyanye no kwikingiza, kuko iki cyorezo kigenda cyongera ubukana. Muri rusange rero akaba ari ku gahunda zimeze. Hanyuma kandi agenda anakomoza ku mwarimu witwa Mutuyimana Zibia wigishaga kuri groupe scolaire Nyingabo, akaba ari hariya mu karere ka Karongi no muri murenge wa Bwishyura. Wanditse asezera kubera ko we yavugaga ati njyewe ibintu byo kwikingiza wapi. Akaba ari ko gahunda zimeze rero biza gutuma asezera akazi ke nta nkomyi afite. Muri rusange rero akaba ari ko gahunda zimeze. Aho tariki ya 22 Ukuboza nibwo umwarimu kazi rero akaba witwa Mutuyimana Zebya wigisha kuri groupe scolaire Nyingabo hariya mu murenge wa Bwishyura mu karere ka Karongi yandikiye ubuyobozi bw'akarere baruwa asezera ku kazi ke. Rero aho yavugaga ati njyewe ntabwo nkeneye kuba kwikingiza, aho uyu mugore yavugaga ati njyewe kare urumva. Aho ari inkuru yagendaga ivugwa rero ku mbuga nkoranyambaga ubwo iriya nyandiko ye yamaraga kujya hanze. Muri rusange dore ko uyu mugore ngo yatangiye akazi kwa 11 ni 18 Mutarama 2021. Rero akaba ari bwo yaramaze kwinjira mu kazi. Urumva icyari igihe gito kabisa yari ari mu kazi, kuko akazi yagatangiye tariki ya 18 Mutarama, none turi tariki ya 27 z'ukwa 12 kandi yasezeye mu cyumweru gishize. Urumva rero ni kabisa ni igihe gito yaramaze yigisha. Akaba ari gutyo gahunda zimeze muri rusange. Uyu mubyeyi rwose witwa Zebye wavugaga ati njyewe kwikingiza coronavirus reka kugira ngo ahubwo bibimbeho, reka ngire gutya akazi kanjye mbe nkahagaritse. Urumva akari gutyo gahunda zimeze rero. Hanyuma kandi ikintu amenya nuko ikinyamakuru bwiza.com cyashatse kumenya icyo Mukarutesi Vestina ko ari cyo yabivugaho rero muri rusange kuri ari amakuru avugwaga, by'umwihariko kuri iriya baruwa. Rero akaba yaravuze ati hari umwarimu watwandikiye ku cyumweru avuga ko rero kubera imyemerere ye atakigirwa, bituma rero atwandikira asezera. Urumva akaba ariko yagendaga avuga muri rusange. Nanjye inyandiko ndi kugenda nyireba ahangaha witwa Zebye yagiye anashiraho umukono ati reka njyewe ati wapi, ati njyewe ngomba kuba nkonsurura mu bundi buryo. Akaba ariko gahunda zimeze rero muri rusange. Hanyuma kandi yagendaga avuga ko bagerageje guhamagara uriya mugore rero kugira ngo barebe ko ari cyo yatangaza, ariko ntibyaje kuza kwa bukunda babikunda. Rero akaba ari ubwo ikinyamakuru bwiza.com yagerageza guhamagara uyu mwarimu kazi witwa Zebye, ariko ntibyaje kuza kuba bikunda muri rusange. Akaba ari ayo makuru twagenda tuvuga kuri iki kibazo. Gusa mw'abantu mwe kwikingiza coronavirus nibyo duhora tuvuga. Waramutse wikingije COVID waba wizeye neza ko igihe cyo cyose
icyorezo kiramutse cyongeye n'ubukana, ntabwo uko utikingije covid ntabwo waba nk'uwikingije, kuko rwose mugerageze mwikingize mwa bantu mwe, kuko kwikingiza bishobora kuba byakugabanyiriza ingaruka zo kwandura iki cyorezo cya coronavirus, by'umwihariko iki cyorezo cya Omicron kiri kugenda nacyo kigaragaza imbaraga nyinshi cyane. Kumva rero nyaboneka nimugerageze mu control kabisa, ibintu bikomeze kugenda biba byiza muri rusange. Akaba ariko nanjye nagenda mvuga tugende twirinda ndetse tunarinda imiryango yacu iki cyorezo muri rusange. Akaba ari gutyo bimeze hariya mu karere ka Karongi mu ntara y'Iburengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Reka tuve mu burengerazuba twinjire gato mu majyepfo, tujye mu karere ka Ruhango. Mu Ruhango rero iyi nkuru kuyinjiramo nayo ukibona rwose tubona ko ari inkuru isekeje, niko navuga. Aho Ruhango umugore yagize gutya miragura ibirahure by'inzu yakiniragamo ikijyabarezi, ubwo cyari kimaze kumurya akayabo k'amafaranga. Nyine nawe urabizi, ubundi kiriya kiryabarezi iyo umuntu yamaze kuza kuba aterekamo igiceri, niyo makuru nabashije kumenya ngo nawe wari ufite kirayarya pe, kuko kugira ngo uzabashe kuba wagifata uvuga uti kirankishije biba bigoye. Ariko gahunda zimeze aho mu karere ka Karongi havugwa umugore wageze gutya agateza umutekano muke, yakimara kumenagura rero ibirahure, ubwo ikijyabarezi cyari kimaze kumurya amafaranga, aho yararimo acuruza rero ibijyanye na voka. Akaba ari ku kazi yari yikoreraga. Uyu mubyeyi rero aravuga ati njyewe reka nyuma y'uko wenda mbonye inyungu hano muri avoka nje gukina ikijyabarezi ndebe ko nabona kandi gafaranga, ariko yayajyanye. Urumva nawe byakurikiyeho ni ukuyarya nyine, gita kiyarya ari ukuntu ushiramo igiceri kikagenda ugakiza ko cyagaruka ugaheba. Akaba ariko gahunda zimeze rero, aho ibi byabaye rero kuri wa gatatu mu gitondo, ubwo uriya mugore yabyukaga akajya gucuruza avoka nk'ibisanzwe, ngo hanyuma rero uyu mugore yaje kuza guhita akatira mu nzu ikinirwamo ikijyabarezi iri hariya mu mujyi wa Ruhango. Rero ubwo yararimo navuga ati njye nacuruje amafaranga menshi, reka njye kureba ko nabona inyungu. Ariko ngo ubwo byari bigeze ngo saa 4 z'ijoro kuri uwo munsi nibwo uriya mugore rero yagize gutya ngo abonye ngo ikijyabarezi kitangiye kumurya mu buryo bukomeye cyane, kuko urumva cyamumaze. ngo hanyuma rero ngo afata amabuye atangira kumenagura ibirahure by'inzu ikinirwamo iyi mikino y'ibiryabarezi. Akaba ari ku gahunda zimeze muri rusange. Kandi ikindi wamenya nuko umunyamakuru wa BTN akari nawe dukesha iyi nkuru, akaba yaravuze ko rero uriya mugore yabanje kugira gutya rero gutwakiriza rero telefone y'umusore, hanyuma ukinisha iriya mikino y'ibiryabarezi ngo abanje kuza kwagirwatiriza, ngo hanyuma ngo ajya gucuruza avoka. Muri rusange ngo agarukana amafaranga ngo yari yacuruze, ngo hanyuma ngo arashira mu kijyabarezi. Akaba ari ku gahunda zimeze muri rusange hariya rero mu karere ka Ruhango, aho yari amaze gucuruza amafaranga agera ku 3,000. Hanyuma yerekeza hariya kabisa ajya gukina agira ngo rero kuyabona inyungu, ariko biza kuba byanga muri rusange. Akaba ariko rero gahunda zimeze kuri uyu umugore wakinaga ikiryabarezi, kiza kuza kuba nyine kimurya muri rusange. Urumva ko mw'abantu mwe birababaje kabisa. Ese wowe ubona byari bikwiye ko umuntu akina ikijyabarezi koko? Byari bikwiye? Urumva iminsi mikwano n'ubunani saa yinjiyemo nabi. Kumva rero akaba ari ku gahunda zimeze kabisa. Ubwo ngubwo twavuga tuti wa mubyeyi we pole sana kabisa muri rusange. Hanyuma kandi ikindi amenye nuko polisi ikorera hara mu karere ka Ruhango ikaba bamaze guta muri yombi uriya mugore rero muri rusange. Akaba rero agomba kujya gufungwa kugira ngo babanze barebe se gahunda zimeze zite muri rusange. Rero urumva ni gutyo gahunda
gahunda zimeze muri rusange kuri uyu mugore rero bivuga ko yamaze no kuba atabwa muri yombi. Ubwo reka dutegereze natwe turebe wenda hageze igihinduka kuri iyi nkuru natwe tukazagenda tuyimenya, ubwo ngubwo tukazagenda tuyibageza kabisa mu makuru yacu ataha, nta kibazo na gito dufite natwe kuri iki kibazo cy'uyu mugore wariwe n'ikijyabarezi yarangiza akavuga ati ngende kamenagura ibirahure muri rusange, akagutyo gahunda zimeze rero gutyo bimeze ni gutyo bimeze muri rusange ku bijyanye n'uyu mugore wakinaga ikijyabarezi cyamara kumurya agafaranga akamenagura ibirahure ahubwo nawe nacyo yari kukimenagura habaye gato kabisa nkurikije uko bimeze muri rusange. Hanyuma reka duhite dukontorora, niko nako nkwibutsa ko ukeneye kwamamaza, ukeneye kuba wamurika ibikorwa byawe suri Gicumbi News, tube twakwamamariza by'umwihariko hano mu kiganiro Gicumbi cy'amakuru. Nta gahunda kabisa dufite yo kuba twabasiga mwenyine, turi hano ku bwanyu. Aho ukeneye kwamamaza dusure hanyuma tukwamamarize nta kibazo na gito kibayeho muri rusange. Dukora mu karere ka Gicumbi mu mujyi wa Byumba, ugeze ku isoko rya Byumba ita utubona neza cyane, duko dufite n'ikinyamakuru cya Gicumbi News.co.rw, akaba ari gutyo gahunda zimeze. Ubwo twizera ko rero ubwo butumwa nabwo bugomba kuba bubageraho muri rusange. Nako duze twerekeza mu karere ka Kayonza, tuvuye mu majyepfo reka dukubitira iburasirazuba, aho abaturage bajya kuri 55 badakozwe ibyo kwikingiza ndetse no kwambara agapfukamunwa bagize gutya bafatwa mu rugo rumwe barimo basenga. Urumva akaba ari ko gahunda zimeze rero, aho abaturage bajya kuri 55 mu karere ka Kayonza kari mu murenge wa Gahini bakaba banze rero kwikingiza COVID-19 ndetse banga no kwambara agapfukamunwa. Kuri ngo bakaba bafatiwe mu rugo rumwe barimo basenga, barinze ku mabwiriza yo kubahiriza icyorezo cya coronavirus. Akaba ari ko gahunda zimeze. Haba abaturage rero bafashwe kuri uyu gatandatu tariki ya 25 kubaza na 21, ubwo bari abandi bari mu munsi mukuru rero bizihiza izizwa rya Noheli. Akaba ari bwo abanga baje kwa bafatwa, bakaba barafatiwe mu mudugudu witwa Nyirama, akaba ari mu kagari ka Kiyenzi mu murenge wa Gahini mu karere ka Kayonza muri rusange, aho bavuze ko ngo basengera ngo mu itoro ryitwa ngo Yesu araje. Iri torero ryitwa Yesu araje, iri nibwo njye naryumva iri nibwo naryumva kabisa, ngo iri torero rero ngo ryagize gutya ngo ryiyomoye ku badivantiste b'umunsi wa karindwi. Akaba ari ku gahunda zimeze, kuko urumva mu gihe abandi bari muri Noheli bavuga bati reka dukontorore turebe ko Noheli twayibona, abangaba bo nibwo bavugaga bati ahubwo reka turebe ko twasenga, dusenge. Gahunda zimeze ko basenga nabo batubahirije amabwiriza yo kwirinda coronavirus. Ikindi kandi wamenya nuko bo ngo no kwikingiza barabyanze ndetse no kwambara agapfukamunwa. Kari ko gahunda zimeze rero muri rusange, niko gahunda zimeze rero. Bakaba bamaze kuza kwa bafatwa. Hanyuma umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gahini akaba ari uwitwa Rukeribuga John, akaba yavuze ko ahagana saa 4 rero z'amanywa nibwo baje kuza kwa bafatwa, ubwo bafatirwaga muri uriya mudugudu rero mu nzu y'umuturage bari basenga. Rero akaba ari ku gahunda zimeze, ngo bari 55 rwose ngo basanze nta numwe muri buri ikingizo icyorezo cya COVID-19, ngo hanyuma ubuyobozi nabwo bugenda bwibaza impamvu rero batabyemera muri rusange. Akaba ari ku gahunda zimeze. Nyuma kandi akaba agiye asaba abaturage kwikingiza coronavirus, bakareka kugenda batinya kwikingiza, kuko iki cyorezo rero kiri mu ndorerwamo ya Bibiliya rimwe na rimwe rero bisobanura nabi ko bikaba intandaro yo kuba byatuma batikingiza COVID-19. Urumva aravuga ati ibijyanye na Bibiliya mwibigenderaho rwose, ni mugende mwikingize coronavirus. Urumva akaba ari ku gahunda zimeze rero. Aba baturage bagera kuri 55 bakaba bafashwe. Ubwo nuguteza tukaza kwa tureba ese niki kirakurikiraho, ariko bagomba guhanwa nabo kuko barenze ku mabwiriza yo
yo kwirinda coronavirus. Nkurikije nanjye ifoto ndi kureba ahangaha n'ukuntu bicaye, akaba ariko gahunda zimeze muri rusange. Nako mbashimira cyane, nshimire cyane we twabanye. Mu makuru y'imikino se nta kidasanzwe kiri kuvugwa. Shampiyona iragaruka kuri uyu wa kabiri Gicumbi, irakira Rayon Sport. Byinshi biri kuva muri Gicumbi ndaje mbigaruke mu kanya, ndaza kubigarukaho. Turabigarukaho kabisa. Igomba kuba yakira Rayon Sport. Turaza kugerageza tuvugisha ubuyobozi bwa Gicumbi se butubwire uko bwiteguye uyu mukino muri rusange. Nako mbifuza kugira ibihe byiza, abantu batangiye icyumweru mu gitangiye mu mahoro, mukomeze munirinda coronavirus. Akaba ariko nagenda mbabwira. Nitwa Emmanuel Noniza Musafa, ndabakunda cyane.